Ndabasuhuje mwese. Hari inkuru imwe nshaka kuvugaho gatoya imaze iminsi isakuza hanze aha ngaha, mbashirizeho no gusubirizamo abanyamakuru cyangwa se n'abafana muri rusange babitekerezagaho. Iby'ubukwe bwa Safi, ntabwo ngiye natumiwe, wapi, kandi kuba ntaratumiwe ni uburenganzira bwabo, kandi nanjye ni uburenganzira bwanjye bwo kutajyayo, kubera yuko ntago ndakeka ntago nari umuvumbyi. Ndakeka ntari umuvumbyi, ubwo namwe muri bakuru murumva aho muri. Ibindi nshaka kuvugaho, ndi kumva ngo sinzi umugore wiwe, ngo harimo ikintu cyari hagati yanjye nawe, ntabwo rwose, wapi. Muri makeya sinaguzanjye kabosi, wapi.